Muraho neza nshuti nk'amaguru, amahoro y'Imana nadusakareho. Tubashimiye kuba mwarahisemo neza muhitamo uyu muyoboro dusangiye witwa Inkomarume. Uyu ni umwanya mwiza wo gusogongera ku mateka y'u Rwanda binyuze mu ngeri zitandukanye z'ubuvanganzo, ubwiru, ubucurabwenge, insigamigani, ibisigo, ibyegeranyo ndetse n'ibitekerezo. Njye ubibategurira kandi nkanabibagezaho ndi Inkomarume yanyu. Ibyo ntarabona nabisanze aho ntaragera. Uyu munsi twabateguriye amateka ashingiye ku arivugira mu ngabo ya Sabyombi. Uyu mugani bawuca iyo babonye umuntu wiratira mu by'abandi kandi amaherezo azabiryora, nibwo bavuga ngo nyamara buriya bwose arivugira mu ngabo ya Sabyombi. Wakomotse kuri Rugarama rw'Imasoro mu Buriza i Kigali ahasaga umwaka w'1300. Ubwo hari ku ngoma y'umwami Rugwe atuye i Kigali cya Mwendo, agaba ingabo zitera Ubugesera kwa Nsoro Bihembe umwami wabwo, ndetse Cyilima ubwe azitabaramo. Ingabo zirarwana haba icyorezo impande zombi. Hanyuma Abanyarwanda bakubita inshuro ndende baraneshwa. Imanzi za Nsoro zibashyira ku murongo bapfa umugenda. Bigeze aho zibona Cyilima ziramwirukana, ariko azisumbya intera arazisiga. Zarimo umugabo Sabyombi w'intwari cyane, agakunda gutwara ingabo y'Umurera. Abanyarwanda nabo bataraneshwa barimo uwitwa Rugarama, we agakunda gutwara ingabo y'Isuri. Mbere yari yasakiranye na Sabyombi, bombi bafite ingabo, barwanira ku mugaragaro. Abanyarwanda bogeza Rugarama, Abagesera bogeza Sabyombi. Impande zombi zemeza ko babareka bakizizira ntihagire ubatabara. Rugarama yica Sabyombi, amutwara ibinyita n'ingabo ye abizana mu nteko. Kuva ubwo ntiyagira indi ngabo yongera gutwara uretse iyo ya Sabyombi. Ngo yari nziza cyane ifite ikirabo kiyizihije. Nuko Abanyarwanda bamaze kuneshwa n'imanzi batinya gusubira gutera Ubugesera. Bitinze ariko bohereza abatasi baratata, noneho bemeza kuzabutera, ariko babyemeza Rugarama yaratashyiwe i Buriza ku gasozi kitwa Masoro. Ibwami bamutumaho ngo azaze yitabe. Ubwo bashakaga ko azatabarana n'abandi bahungu, araza baratabara. Bageze ku nkiko baharwana iminsi ntawutirimura undi. Kera kabaye Abanyarwanda banesha Abagesera ku mugaragaro, babakubita inshuro babageza ibwami kwa Nsoro. Abagesera nabo bakubita Abanyarwanda inshuro, Rugarama akanga akagaruka akavuga icyivugo yari yatabaranye ya ngabo ya Sabyombi, dore ko kuva yayimucuza nta yindi yatwaraga itariyo. Abanyarwanda bongeye gukubitwa inshuro, Rugarama abageze mu rugo kwa Nsoro arivuga. Umuja wa Nsoro witwaga Nyirabusage atera hejuru cyane ati nyabuna abahondogo twaneshwa twagira, ariko tuneshwe tumaze guhorera Sabyombi. Ati dore iriya ngabo y'Umurera w'ikirabo uriya mugabo agarukana kenshi ayivugiraho siye, ni iya Sabyombi. Rugarama arashyekerwa akomeza kwisinga agaruka. Rutwaza wo muzi Bugesera amukubita umwambi amucura inkumbi. Ya ngabo ya Sabyombi arayiraha, ariko ntibyabuza Abagesera kuneshwa. Nuko kuva ubwo uwo mugani uramamara uturutse kuri Rugarama wivugiye ku ngabo ya Sabyombi akabizira. Babona rero uwishegesha yirata mu by'abandi bakamugereranya na Rugarama, bati arivugira ku ngabo ya Sabyombi. Kwivugira ku ngabo ya Sabyombi ni ukwiratira mu by'abandi.